abarukurebere ibintu byekanisa n'abajya kwabire bari yaho bayicira abantu umwitaka yabo kujya ngo neri yabo barukusimba amabare umwitaka yabo kwemanyira ngubuzima neri kanisa. We are removing these mark stones from our land. We should protect our land. Encroachers should find somewhere else. But this is church land. They found it here. Some of them were born when the church was here. Bakurubikanisa n'abajya ngo bine cyapa cyitaka eri polisi hati eri kwenda kwegaruza aho mu buhenda biragero twabihenda tuta kura mabare kura mabare icya leta mabare gatwagihamo twenda tutwashanga mu bari twagiye tugiye akubita kanerye kansa tugambiye na bucuru kwato kandi uko aba bara polisi niyo twakubinda bantu tugenda ntugambe umwe tuhaje aba bere polisi ruyari ite twashara mu koresa amageza akagutwakoresa akaguruho n'umukuru niba ari ntoho barese bakarubyara so hatubwo kuva be baryo barete barubyara eshonga aho benshi nubabyara bino bose bakabereka babuteka bakashaba kugira ngo bakabini itakarice kandi cyake hane keta kenzira ku kozesa barete obuzwa babikizana na cyake giye bahita ukaca cyakwenze ukoze itakaryayo kuyatanaka kubashaba ngo baryeho biyeho buzubwa baryo baza mu itakari yabo cyake kozesa itakaryayo barete amabare batanaka gabya sege ya Bushenyi police station ekijeri nka police post kariya kandi tukache munonga eventually yiza yagura umwanya gwe kagaruka kuri yife ponka ituza twagiyambaho okuturana ya abuketi nayo basa kuteka ubuntu bwayo twaganiraho na mukuru wa police ya Bushenyi na yagirango nabo bine cyapa bite shonge zona nabo kuzitungira umubazi tugeza ko kulaba tini songa zimutuzigonjora mumbera yo bukakama which is with denti police in nature ya soko kufunye chapa ate nature chinefunye chapa uleva nye na yenga chitusaza uchirichi munti ya viyapa bini wagenda kudava vikanyi kufunye technical advice kufa lands commission amakulaga gasha kwa Ben Mhoz omru Bushenyi.